bararenganye we wabarenganuye dufite abantu b'Imana baje barengana ariko Imana igiye guhagurutsa umuntu ugiye kubarenganura hakenewe umuntu nubu iradutoranya turayivuga yihereza Imana icyubahiro ni icyayi ibihe byose abakobwa baraza bahagarara imbere y'umwami Esiteri aravuga ati reka da Esiteri abona abandi bari kwirimbisha avuga ati bamwe bambara ubusa abandi Esiteri avuga ati ngiye ndambara neza ndiyambara uko kuko ndi umuyuda sha abayuda bagira ingendo yabo hereza Imana icyubahiro mu bye cyo turusha abandi abayuda sha Mana nitugeneza haleluya muri ruratse Mana nidufashe Mana ishi korari mwarembye ngo twebwe icyo turusha abandi nuko twasezeranyijwe ubugingo bw'iteka haleluya amina bitsuko bashaka bibwira ngo nibyo umwami areba kumbi hari uwo Imana yari yatunze inkoni sha uyu munsi Imana igutunga inkoni mama uyu munsi Imana igutunga inkoni Mana ishimwe itunga umuntu inkoni itarebye ku gihagararo uziko Imana itunga umuntu inkoni itarebye ku bugufi itarebye ku rukara Imana aratuzuye we turi imfubyi Imana itubeshaho haranira kubaha Imana yaturinze turi imfubyi bamwe na bamwe tutagira shinge na ruge narigwaga bacukura ibijumba bayotsa muri runonko ariko muri iki gihe rwose bari kurya amafiriti ariko none muri iki gihe ntibari kubaha Imana irwaga ubusa none usigaye urya ibyo ushaka ariko nturi gushaka kwibuka iby'Imana yagukoreye ahubwo umuntu yaje kugusaba usanga uri kumwita ngo n'umuteka mutwe buri inzara yakuriye niba iyo wariwe n'inzara nawe umenya kugira ubuntu nawe ukamenya gutanga amina haleluya atona ku mwami igihe kimwe ngo umwami yari afite umugore uyu mugore Vashiti Yesu yavuze ngo gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa kuko muri umudayimoni w'inzara yirukanwa n'ibyo kurya nta kindi umudayimoni w'inzara yirukanwa n'ibyo kurya Imana arakuzuye nawe urabizi niba Imana arakuzuye yihereza icyubahiro mu bye hereza Imana icyubahiro Imana ari tugeneza cyane uri Imana yaremye ariko akore imirimo myiza muri Kristo kugira ngo ugire gute uyigenderemo muri iki gihe imirimo myiza uri kuyigenderamo itekereze neza niba uri kuyigenderamo maze wikontore neza twasomye ijambo ry'Imana ngiye gusorezaho ryabivuze neza Esiteri yabaye intwari mu bakobwa we Esiteri yabaye intwari mu bakobwa we yabaye intwari mu bakobwa nawe urasabwa kuba intwari muko yewe mubyeyi nawe urasabwa kuba intwari yabaye intwari mu bakobwa akora neza Esiteri yabaye intwari mu bakobwa akora neza akora ibyo gukiranuka arirarindi haleluya Imana nitugeneza cyane kuba wa mugabo abandi bari magereza ni igiki watanze n'ubuntu bw'Imana yihereza Imana icyubahiro kuko n'ubuntu hereza Imana icyo kuko n'ubuntu bw'Imana ntabwo ari imbabazi zawe ntabwo ari imbaraga zawe ahubwo n'ubuntu bw'Imana Imana nitugeneza yarakuzuye emera yuko Imana yakuzuye yihereza icyubahiro niba yarakuzuye mu bye hereza Imana icyo niba yarakuzuye nawe Imana nitugeneza ngo nuko Hamani yishyiraga hejuru agiye kumanika Modekai yego ariko cyo gihesha Imana irengera Modekai akurwa ku irembo yego ngo ku munsi ngo agatago twitwaga Adari itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa ngo niwe munsi abanza abayuda bigira ko agiye kubagira ububasha ariko birahinduka abayuda bagira ububasha ko Imana ibihindure mu izina rya Yesu haleluya yego abanyarwanda muri kudutega amatwi hari ibigiye guhinduka Yes reka tubasuhuze cyane kandi tubifurize ibihe byiza dushimiye Imana ko tuje turi bazima nishimwe rikomeye cyane kumwe na Prophet Daniel Yesu ashimwe makuru Daniel ntibazi yaremye niko witwarya ntibazi yaremye Daniel niwe tugiye kuganira byinshi bitandukanye n'umuhanuzi mwiza urimo neza yaciye mu butayu bukomeye ariko nago yicaye ku mutogoto w'inkono gutyo yicaye ku isezerano kandi rizasohora Imana avuze ko izamuha umugore izamumuha yavuze ko izamumugisha w'ubukire hazamukire Daniel siko bimeze iyo mikoro ariko irafunze hanyuma rero ibyo ngibyo nishimwe rikomeye cyane ndabona hari abantu bishimye rwose bameze neza cyane ariko bakomeze bakine neza nta kibazo burya iyo abantu basenze Imana
bishimye rwose, bagomba no gusangira bishimye baseka. Imana Niba ari ibintu ishimwe byiza cyane. cyane. Hanyuma Daniel, insanganyamatsiko y'ijambo tuzaniye ivuga ngo iki? Insanganyamatsiko y'ijambo mbazaniye nuko hari ibigiye guhinduka. Hari ibigiye guhinduka. Hari ibigiye guhinduka. Yes, reka nkwakire usenge, hanyuma uragaruka n'ubundi ukomerezaho. Yesu aguha umugisha mwinshi. Kadusenge. Mana yera, Mana isumba byose, ndagushimiye kubw'umutima w'imbabazi. Ndagushimiye ko urukiye kutugirira neza, ushimwe. Nkweretse ababyeyi bagiye gukurikirana ubutumwa bwiza, aba bagabo bana bari hirya no ku isi, aba diaspora basha kudukurikirana mu mahanga, nubahe umugisha. Kandi data twese mu ijuru nutwagure twese mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri. Ubutumwa bwiza reka bugere ku bantu bose. Kandi data twese mu ijuru, umugisha n'amahoro yawe rikabitwomeho. Ndagushimiye ko kuri Imana. Ganza kandi utegeke. Gwino wica imigambi y'incakura. Ndagushimiye kuri Imana. Ngaho rero bana natwe muri ubutumwa bwiza bugiye gutambuka, kandi ubasha kubwumva wese. Mana bumugire umumaro kandi bumukure ahabi. Urakoze kubyubushe mu izina rya Yesu. Amen. Ndabashimiye mwe mukomeje kudukurikirana, kandi mbashimiye kubwe imbaraga z'Imana zikomeza kubabaho, zikakomeza no kubatwikira. Imana nibaho umugisha. Murakoze rero. Nababwiye yuko nitwa Ntibaziyaremye Daniel, hanyuma mbarizwa mu itorero rya ADEPR muri Paruwasi ya Kinyinya. Hanyuma mwakoze gutega amatwi kandi mwakoze kwitabira. Ndabasuhuje abashumba tuziranye, ababyeyi bacu rwose, harabari hirya no hino mu Rwanda n'abari hirya, bese abo tuziranye nabo tutaramenyana. Imana nibaho umugisha. Rero ningiye wa muvuga butumwa beshi dukunze kugenda duhura ku matere hirya no hino. Imana nibaho umugisha cyane. Hanyuma uyu munsi naje kubibutsa yuko Imana ikura umuntu ahantu habi cyangwa se ikamukura mu bikomeye. Imana nitugiye neza cyane. Hanyuma ndagira ngo rero muri make kugira ngo tubanje kuganira Imana, hanyuma mbahaye intashyo zo hirya no hino muzakire. Yesu nabaho umugisha cyane. Reka rero dusome ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho rigize ubutumwa bwiza bw'uno munsi. Hanyuma tugiye kubuganiraho, hanyuma twumve icyo Imana itubwira, hanyuma kandi icyo Imana ikutwibutsa mu gihe nk'iki ngiki. Turasoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso, igice cyawo ni icya 2, turasoma umurongo wa 10, maze twumve kuntu Imana iri kutubwira mu gihe nk'iki ngiki. Imana nitugire neza. Haravuga ngo urwandiko rwa Pawulo yandikiye Abefeso, igice cyawo ni icya 2, umurongo wa 10, haravuga ngo kuko turabo yaremye iture mirimo myiza muri Kristo Yesu, iyo Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Amen. Imana nitugiye neza cyane. Turasoma n'ahandi ubundi butumwa bwiza tugiye gusoma, hanyuma turabusanga mu gitabo cy'umuntu witwa Esiteri. Hanyuma turasoma igice cyaho cya 9, twumve kuntu havuga. Igitabo cy'umuntu witwa Esiteri, igice cyaho cya 9, turasoma umurongo wa 1, maze nawo twumve kuntu havuga. Igitabo cy'umuntu witwa Esiteri, igice cyaho ni icya 9, turasoma umurongo wa 1, maze twumve kuntu havuga. Imana nitugiye neza cyane. Hari umutwe uvuga ngo reka tusome igitabo cy'umuntu witwa Esiteri, igice cyaho cya 9, umurongo wa 1. Haravuga ngo ku munsi, reka dusome, rivuga ngo abayuda bica abanzi babo. Niko umutwe w'ijambo uvuga, ngo abayuda bica abanzi babo. Abayuda bica abanzi babo, maze abari bwo dusoma, maze twumve icyo Imana ivuga ku buzima bwacu, kandi twumve icyo Imana iri kudushakaho. Imana itugiye neza cyane. Murongo wa 1 avuga ngo ku munsi wa 15 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa. Nuwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka, abayuda rero bagiye ububasha ku banzi babo. Amen. Reka turisubiremo. Ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa. Nuwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka, abayuda rero bagira ububasha ku banzi babo. Amen. Mana nitugiye neza cyane. Hereza Imana icyubahiro niba nawe uri umuyuda. Mama, hereza Imana icyubahiro niba nawe uri umuyuda, yihereza icyubahiro. Imana nitugiye neza cyane. Haleluya. Hanyuma rero
mu gihe nk'iki ngiki ndabahamagara kugira gutega amatwi ubutumwa bwiza mwumvishe mugiye gutega amatwi nk'abantu w'Imana tubagezaho, kandi muhabwe umugisha n'Imana rwose, kandi mbasaba umugisha mu biganza byanyu mu byo mukora byose. Imana nibahe umugisha. Hanyuma turabashimiye kubw'ineza n'urukundo Imana ikomeza kutugirira. Dushimiye Imana ko mwese Imana ikomeje kubarinda. Muhereze Imana icyubahiro. Turabashimiye ko mukomeje no kudutega amatwi, mwe mukanda mugatera share, mwese mugatera comment, muri kumwese mukomeje kumva bityo mugakomeza kunezerwa. Haleluya. Imana nitugiye neza cyane. Hanyuma rero dusomye ijambo ry'Imana, urwandiko Paulo yandikiye Abefeso. Paulo yasanze Abefeso arabandikira, abibutsa iby'Imana yabakoreye byose, ababwira yuko iby'Imana yakoze bitavuye kuri bo cyangwa bitavuye ku bushake, ahubwo byavuye ku bw'ubuntu bw'Imana. Imana nitugiye neza. Atangira ababwira ngo namwe yarabazuye abari mupfuye muzize ibyaha n'ibicumuro ngibyo mwagenderagamo, ngo kubwa kavukire yanyu mwaraba kugirirwa umujinya, ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi yabazurishije ijambo ryayo, ibahuza na Kristo mu buryo bw'umwuka. Aleluya. Ngibahuza na Kristo mu buryo bw'umwuka. Ngo nuko rero ngo ntibyavuye ku mirimo, ahubwo byavuye ku bw'ubuntu. Mana ritugeye neza cyane. Ntabwo byavuye ku mirimo kugira ngo mutagira icyo mwirata, ahubwo byavuye ku buntu bwayo. Ngo nuko rero ngo turabo yaremye, ariko ngo iture imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yitegure kera ngo kugira ngo tuyigenderemo. Imana nitugire neza cyane. Hereza Imana icyubahiro niba uri nawe uri kuyigenderamo. Imana nitugire neza. Reka mbabwire, mu gihe nk'iki ngiki turimo kubibutsa imirimo y'Imana. Mama, iri jambo ry'Imana Paulo asanga Abefeso yabibukije iby'Imana yabakoreye. Natwe Imana irimo kutwibutsa ibyo yagize gute, ibyo yadukoreye. Uzi ko ari abantu Imana yakuye mu rupfu, urupfu rwari rubahitanye. Uzi ko ari abantu Imana yarinze, mbese bari inzererezi ikabaha aderese. Uzi ko ari abantu Imana yakije ibisazi bari barasaze ku musozi. Uzi ko Imana ari abantu yakuye muri mbese kwa muganga bari bamaze kubasezera ko bapfuye, ariko ikongera ikabagara nk'umubiri bikongera ikabara agatima kakongera kagatera. Imana nitugeye neza cyane. Ibuka aho Imana yakuvanye maze uyihereze icyubahiro. Imana nitugeye neza cyane. Hereza Imana icyubahiro uri kutwumva, yewe mubyeyi, yewe mukobwa, hereza Imana icyubahiro. Ngo namwe yarabazuye. Imana yarakuzuye yewe mugabo. Imana yarakuzuye yewe mukobwa. Imana yarakuzuye. Ngabari bapfuye bazize ibyaha n'ibicumuro, kubwa kavukiye mwarabo kugirirwa umujinya, ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi yabashuje ijambo ryayo. Niba Imana yarakuzuye yihereza icyubahiro nawe ahantu uri mu kazi uri kudukurikirana. Niba Imana yarakuzuye uri hanze y'igihugu, niba Imana yarakuzuye yewe mubyeyi, yewe mugabo, niba Imana yarakuzuye yihereza icyubahiro, urabizi ko ari by'Imana yagukoreye. Imana ari tugeye neza. Ariko ikintu yabakoreye, yabaremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yitegure kera kugira ngo mugire gute, muyigenderemo. Imana nitugeye neza. Uzi ko Imana yabasuye. Hari ukuntu usanga abantu bajya bibagirwa imirimo Imana yakoze. Ni kuki abantu birengagiza ibintu bikomeye Imana bacishijemo. Wikwirengagiza iby'Imana yagucishijemo, ahubwo yishimire uyihereze icyubahiro. Ariko mva ibintu Imana yakuzuriye. Uri uw'Imana yaremye, ariko yakurema imirimo myiza. Mama, Imana yakuremeye, yakurema imirimo myiza muri Kristo Yesu. Yewe wa mukobwa we, yewe mubyeyi, Imana yakurema imirimo myiza. Ntabwo Imana yakureme kugira ngo ujye mu bibi. Uyu munsi nakuzana ubutumwa bwiza nk'umuhanuzi w'Imana, nkwibutsa yuko Imana agize gute, yakuzuye. Imana yarakuzuye nawe urabizi. Imana yarakurinze ibyakagombye kuba byaraguhitanye. Yewe mubyeyi, Imana ntiyagukuye kuyiseta nawe ntubizi. Imana yagukuye y'abandi baragwa kwa muganga, abandi babatwara mu butanda babajyana muri burankari, barabajyana. Wowe uhava uri muzima ubyara umwana muzima. Hereza Imana icyubahiro, wowe havuye amahoro. Abandi bagabo bari mu magereza barahacecekerwa.
none wowe ubasha gutembera, ubasha kuba ufite umubiri muzima, ubasha kuri mu kazi. Ni ubuntu bw'Imana Imana yakugiriye, yarakuzuye. Abandi barasaze ku musozi bagenda batoragura amashashi, none wowe ni igiki wahaye Imana? Mana nitugeneza. Korari imwe abadivantiste rimwe ngo ni iki watanze mwana wa Adamu cyatumye urindwa bigezaho, menya ko ari ubu ntuwagiriwe, aho nawe ujye ushima uwo mwana. Haleluya! Ni igiki watanze mama? Kuba ukiriho, kuba warasaze Imana ikagukiza, kuba waravuye kugata, kuba wa mugabo abandi bari magereza, ni igiki watanze? Ni igiki watanze? Ni ubuntu bw'Imana. Ihereza Imana icyubahiro kuko ni ubuntu. Hereza Imana icyo kuko ni ubuntu bw'Imana, ntabwo ari imbabazi zawe, ntabwo ari imbaraga zawe, ahubwo ni ubuntu bw'Imana. Mana ritugende, yarakuzuye. Emera yuko Imana yakuzuye. Yihereza icyubahiro niba yarakuzuye mu bye. Hereza Imana icyo niba yarakuzuye nawe. Mana ritugeneza. Niba yarakuzuye, hari abantu benshi Imana yazuye ariko batari gushaka kuyumvira. Hari benshi Imana yakishije indwara, hari benshi Imana yakuriyeho inzara, hari benshi baburaraga bakanarwibwirirwa, ariko muri minsi bari kurya ibiryo bakabimena, ntibari kwibuka iby'Imana yabakoreye. Ubundi igihe cyose bagiye amateka wica amategeko. Iyo wibagiye amateka, igihe cyose wica amategeko. Iyo wibagiye amateka wica amategeko mama. Ibuka wavuye ukagwa maze wihane. Imana yarakuzuye nawe urabizi. Iby'Imana gukora urabyibagiwe. Wikwibagirwa inzira z'Imana. Ni kuki abantu birengagiza ibihe bikomeye Imana banyujijemo. Ngo turaba yaremye iturememo myiza muri Kristo. Iyi Imana yitegure kera kugira ngo tugire gute tuyigenderemo. Mubyeyi Imana arakuzuye. Wowe ufite umugabo abandi nta mugabo bafite, Imana arakuzuye. Wowe ugira amahirwe mbese urabyara neza, ni ubuntu bw'Imana. Cyagiye wari urwaye warakize, ni ubuntu bw'Imana. Abandi barabyaye abana bagapfusha, ariko wabyaye abana bariho bari bazima, ni ubuntu bw'Imana. Urasigaye wambara kandi utarambaraga, ni ubuntu bw'Imana. Mama, uribuka Imana yagukuye, ni ubuntu bw'Imana. Wambaraga agatenge kamwe bita ngo ni ka musazi nga na karo, ariko usigaye wambara ibitenge uhinduranye imari ruzuye, none nturi kuyishimira. Ibuka wavuye, ibuka iby'Imana yagukoreye maze uyubahe ufata umwanzuro. Dufite abantu bibagiye amateka, bibagiye iby'Imana bacishijemo. Bandi babaga muri za nyakatsi barara ku bihunda, ariko rwose basiga barara kuri matera nziza. Abandi rwose abantu bararaga ku mashara y'isi n'abasasa amashara, ariko muri kibe kugerekeranya matera ngahe, none ntibari kubaha Imana. Bamwe Imana bakuye mu cyaro birirwaga bacukura ibijumba bayotsa muri runonko, ariko muri iki gihe rwose bari kurya amafiriti, ariko none muri iki gihe ntibari kubaha Imana. Wirirwaga ubusa none usigaye urya ibiryo ushaka, ariko nturi gushaka kwibuka iby'Imana yagukoreye. Ahubwo umuntu yaje kugusaba usanga uri kumwita ngo umutekamutwe. Reka mbabwire, buri inzara yakuriye nawe, niba iyo wariwe n'inzara nawe umenya kugira ubuntu, nawe ukamenya gutanga. Umenya gutanga. Yesu yavuze ngo gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Kuko muri umudayimoni w'inzara yirukanwa n'ibyo kurya nta kindi. Umudayimoni w'inzara yirukanwa n'ibyo kurya, umudayimoni wo kubura imyambaro yirukanwa nuko abona imyambaro. Imana yarakuzuye nawe urabizi. Niba Imana yarakuzuye yihereza icyubahiro. Yihereza icyubahiro mu bye. Hereza Imana icyubahiro. Imana ritugeneza cyane. Uri Imana yaremye, ariko akore imirimo myiza muri Kristo kugira ngo ugire gute uyigenderemo. Muri iki gihe imirimo myiza uri kuyigenderamo, itekereze neza niba uri kuyigenderamo maze wikontore neza. Twasomye n'ijambo ry'Imana ngiye gusorezaho, ryabivuze neza. Esiteri, uyu Esiteri yabaye intwari mu bakobwa we. Esiteri yabaye intwari mu bakobwa we, yabaye intwari mu bakobwa. Nawe urasabwa kuba intwari muko, yewe mubyeyi nawe urasabwa kuba intwari. Yabaye intwari mu bakobwa, akora neza. Esiteri yabaye intwari mu bakobwa,
akora neza, akora ibyo gukiranuka, arirarindika. Haleluya! Imana nitugiye neza cyane. Atona ku mwami. Igihe kimwe ngo umwami yari afite umugore. Uyu umugore Vashiti ngo nuko yasuzuguye umwami. Amaze gusuzugura umwami, abagaragu umwami barazamwe ati mwami twagushakira umukobwa mwiza, tukagushakira abakobwa mu bihugu byose 127 ugatoranyamo umugore. Ngicyo gihe abakobwa benshi baririmbisha, bamwe baraza biyambitse ubusa, abandi baraza biyambitse uko bashaka ngo umwami kugira ngo abihitemo. Yo reka da, Imana ntago ari ibyo ngibyo ireba. Mama reka da, ahubwo ubaha Imana, nicyo kintu Imana ishaka. Biravuga ngo mahanga yose. Haleluya! Uyubaha wese agakora ibyo gukiranuka, Imana kiragutaye, iramwemera. haranira kubaha Imana. Hereza Imana icyubahiro rwose, hereza Imana cyane, niba tubyumva kimwe. Imana nitugiye neza cyane. Abakobwa baraza batonda umurongo, bamwe baje biyambitse utumini ngo niba umwami ari buhitemo. Yaha reka bamwe baraza baje batukuza iminwa bagira gutya kugira ngo umwami abahite. Reka da, Imana ntago ari ibyo ireba. Imana nitugiye neza. Amina. Kubera ko umwami itajyako yari guhita nk'umukobwa, ariko bamwe baza biyambitse uko bashaka, bibwira ngo ibyo umwami areba. Kumbi hari uw'Imana yari yatunze inkoni sha. Uyu munsi Imana igutunga inkoni mama. Uyu munsi Imana igutunga inkoni. Imana ishimwe. Itunga umuntu inkoni itarebye ku gihagararo we. Iziko Imana itunga umuntu inkoni itarebye ku bugufi, itarebye ku rukara. Imana ratuzuye we, turi imfubyi, Imana itubeshaho. Haranira kubaha Imana. Imana yaturinda turi imfubyi bamwe na bamwe, tutagira shinge na ruge, na nubu iradutoranya turayivuga. Yihereza Imana icyubahiro. Cyubahiro ni icyayi ibihe byose. Abakobwa baraza bahagarara imbere y'umwami. Esiteri aravuga ati reka da. Esiteri abona abandi bari kwirimbisha, avuga ati bamwe bambara ubusa, abandi Esiteri avuga ati ngiye ndambara neza sha, ndiyambara uko kuko ndi umuyuda sha. Abayuda bagira ingendo yabo, hereza Imana icyubahiro mu bye. Cyo turusha abandi, abayuda sha. Imana nitugiye neza. Haleluya. Muri ruratse. Imana nidufashe. Imana ishi. Korari mwaremye ngo twebwe icyo turusha abandi nuko twasezeranyijwe ubugingo bw'iteka. Haleluya. Amina. Esiteri wayambara neza, abandi baza bambara ubusa ngo ni umwami ari wahitemo, kandi sibye Imana ireba. Esiteri we yambarira neza, maze kugera imbere y'umwami. Abari Imana itunga inkoni sha. Uyu munsi Imana igutunga inkoni. Imana ishimwe. Abari Imana itunga inkoni aba umwamikazi. Maze ku mwamikazi abayuda bose bararenganye, niwe warengana. Haleluya. Imana ishimwe. Warenganiye abayuda bose. Haleluya. Bararenganye we. Niwe wabarenganuye. Dufite abantu b'Imana bagiye barengana, ariko Imana igiye guhagurutsa umuntu ugiye kubarenganura. Hakenewe umuntu. Hari umuntu Imana igiye guhagurutsa ugiye kurengana abantu b'Imana barenganye. Yego. Esiteri yarenganiwe, abayude baramaze imyaka myinshi barenganye mu bihugu 127. Imana nitugiye neza. Bararenganye. Akimara ku mwamikazi, hanyuma akimara ku mwamikazi nuko yahise ko arengana abantu bose barenganye, ngo nuko Hamani yishyiraga hejuru agiye kumanika Modekai. Yego. Ariko cyo gihesha Imana irengera Modekai akurwa ku irembo. Yego. Ngo ku munsi ngo ngo witwaga Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa, ngo niwe munsi abanza abayuda bibwira ko agiye kubagira ububasha, ariko birahinduka. Abayuda bagiye ububasha ko Imana ibihindure mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Abanyarwanda muri kudutega amatwi, hari ibigiye guhinduka. Hereza Imana icyubahiro mama. Hereza Imana icyubahiro mu rugo rwawe. Hari ibigiye guhinduka mu bucuruzi, hari ibigiye guhinduka ku mazina bise abantu b'Imana akurweho. Ariko birahinduka, abayuda barabagiye ubasha kubanzi babo. Ngo nuko abayuda bateranira hamwe mu bihugu by'umwami Asuwarusi, ngo bafataga bashaka kubagira nabi. Nta muntu washaka kubabuza kuko abantu bose bari bitaye kuri bo. Imana nitugeneza cyane. Ndifuza ngiye kubasengera. Imana nitugeneza cyane. Hari ibigiye guhinduka. Abayuda
uwo munsi bica abanzi babo abashaka kubagira naba abaribo bava mu nzira we hari bigiye kuva mu nzira byashatse kwikura mu nzira hari ubushumeri hari inzara mama hari ubukene bwinjiye mu rugo rwawe hari za dera zishaka gutwara umugabo ariko Imana igiye kubihindura Imana ibihindure mu izina rya Yesu keshi umutwaro akarara hanze za dera zamutwaye ngwino dusenga Imana ikureho ibyo bintu Imana nitugeneza cyane tugiye gusenga dufite Imana hari bigiye guhinduka ariko birahinduka wenda bica abanzi babo dusenze ngwirabyo ukabanza bagiye kwagira ubasha ariko birahinduka mama hari bigiye guhinduka tugiye gusenga Imana ngwino dusenga Imana maze Imana ikureho ibyananiranye maze Imana izure ibintu byose byapfuye Imana nitugena tugiye gusenga ndumva ngiye kubasengera mbere yuko senga ngiye kubaha nimero yanjye ariko wampamagara hanyuma nkagufasha kugenda kotarazo bene ni 07 Mana ishimwe 930 yego 75 20 kanyisubiremo 07 930 75 20 hari bigiye guhinduka maze ibihindikureho ibyananiranye byose migambi yose yincakura Imana yica imigambi yincakura kugira ngo idasoza imamaboko yazo tugiye gusenga Imana yizerewe gusa maze wizere yuko Imana ikure byananiranye tugiye gusenga ca bugufi dusenga Mana yera Mana isumba byose ndagushimiye kuko hari ibyo ugiye guhindura nkuko wahindura amateka ya Esiteri abo umwami kazi umutunga inkoni utarebeye ku buranga awiteka we ntago abantu ku butoni ahubwo umuntu wese ukuba aba bagabo Mana ndabasengeye aba babyeyi abasore n'abakobwa kudukurikirana Mana ngwino kureho ibyananiranye uzuri byabo kuko Mana nyakwa no kuraho umuntu izina ribi ngwino rero data twese mwijuru utesha agaciro ibyananiranye byose ngwino baha imibiri mizima abarwaye nubakize abantu data twese mwijuru bashonje ngwino bagaburire abantu ubucuruzi bwabo bwanze ngwino bagire neza uzuri byabo Mana ugire mu ngo z'aba bagabo ugire mu ngo z'ababyeyi ukure ibyananiranye byose indwara zaba yakiyebwe zose nuzitesha agaciro ndagushimiye kuko uri Imana urakoze kubyumvishe ganza kandi utegeke mu izina rya Yesu amen.